biye byiza aho bakoze subscribe kuri nyawe TV show aho turakora subscribe igihe ni kiki cyo kuba wakora subscribe kugira ngo tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Uyu munsi rero twagarutse n'amakuru ashyushye hano kuri mihanda. Indirimbo Sikosa ya Kevin Kade na Element na The Ben yateje impagarara hano kuri mihanda. Ndagira ngo rero tujajinge uruhande rwa Element, tujajinge uruhande rwa The Ben, tujajinge uruhande rwa David Kade, twongere tujajinge uruhare rwa Coach GAEL, twongere tujajinge uruhare rwa Bruce Melody. Mu by'ukuri ndahera kuri Element. Element ni umuproducer cyangwa se ni umuhanzi ariko yahuye na Coach GAEL avuye muri Country Record. Bamuvana muri Country Record bamujyana muri AM55 ariyo kwa Coach GAEL. Ariko bamurokrise nk'umuproducer ntago bamurokrise nk'umuhanzi. Bivuze ngo rero contract basinyanye ni yo producer ntabwo ari umu artist. Element yemerewe gukora indirimbo muri 55 nta handi hantu yemerewe gukora indirimbo atari muri 55. Ariko nanone ntabe limit yo kuba yaririmba mu yindi ndirimbo y'undi muhanzi ku gite cye cyangwa se umuhanzi mugenzi wa mwifuje ko bakora indirimbo. Icyo cyo ntago bakigo ntago ntantu bakigonanira muri AM55. Hanyuma rero rero inkuru zirashyushye zije hanga ku mihanda. Kevin Kade yashatse yashitoye ya rekodinga indirimbo cyangwa se yanditse indirimbo arayikompoza. Amaze kuri kompoza yumva hagomba kugaragaramo kugira ngo indirimbo imere fresh, igomba kugaragaramo The Ben, igomba kugaragaramo Element. Uko murabizi Element ni umuproducer ukunzwe muri iki gihugu cy'u Rwanda ndetse akaba n'umuhanzi ukunzwe muri iki gihugu. Hanyuma rero Element yumvikana na Kevin Kade. Indirimbo aramubwira ati rero my friend inshuti yanjye magara ngiye gusohora umuzigo hanze ariko tugizwe n'abantu batatu ni njyewe na The Ben nawe. Element aramubwira ati nta kibazo nta mafaranga nzagusaba nzagaragara mu ndirimbo nawe nta kibazo. Ariko Coach GAEL akaba afitanye amakimbirane ngo na The Ben. Mu by'ukuri The Ben ntabyo agaragaje ariko urumva ko amakuru dufite ubu ngubu ni uko Coach GAEL yasabye ko Element amajwi yiwe cyangwa se refre cyangwa se niba ari mu gitereyo yaririmbye amajwi yiwe bagomba kuyavana mu iyo ndirimbo bakoranye na The Ben kubera ko The Ben afitanye ikibazo na Coach GAEL. Ariko amakuru namwe bakavuga yuko ari amafaranga Coach GAEL The Ben afite Coach GAEL. Ariko se nanone nkibaza ngo Coach GAEL na The Ben ufite amafaranga ninde? Njyewe uruhare navuga ko The Ben ari ufite amafaranga kuko The Ben yakoze igihe kirekire yabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wenda na Coach GAEL yarahabaye ariko The Ben yarakoze cyane nemera ko afite amafaranga ngaho nguko rero. Ubwo rero Element bamusaba ko amajwi yiwe voice yiwe cyangwa se amajwi yiwe bayavana muri ya ndirimbo bakora barikodinzewe na The Ben na Kevin Kade. Noneho bakavuga ngo ese urwango Coach GAEL afite The Ben ku buryo umuproducer wiwe yaba arakoranye indirimbo n'abandi bahanzi noneho bikaba ngombwa ko bafite ikibazo n'uwo muntu bikaba ngombwa ko amajwi y'uwo muproducer wo mu AM55 ava mu ndirimbo bakoranye na The Ben na Kevin Kade kubera ko The Ben afitanye ikibazo na Coach GAEL. Nibaza ngo ese Element we Element niba utarasinye amasezerano yuko niba warasinyanye amasezerano na AM55 mukemeza yuko ugomba gukora indirimbo nta handi hantu uyikoreye, icyo kirumvikana. Niba kandi nabwo warasinye amasezerano avuga yuko ugomba kudakorera indirimbo hanze cyangwa se utagomba gukora kolabo n'abandi bahanze, icyo cyo nacyo ugishyira hanze tukimenye, urumva. Hanyuma rero ubwo ni ukuvuga ngo The Ben ntacyaratangaza kuko indirimbo ari bujya hanze ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa munani 2024. Indirimbo mu gihe cyo kujya hanze babaza mu icyo kibazo cyo kuvuga ngo amajwi ya Element bayakure mu ndirimbo. Noneho nkibaza ngo ese industry yo mu Rwanda ko tuzi ko u Rwanda
rukiri mu bihugu byo gutera imbere. Tukibaza za Nigeria hariyo hariyo bantu ba Davido, hariyo ba Bana Boy, harimo n'abandi bahanzi ntaza amazina ntanabasha kurondora. Abo bahanzi ntabwo turigera twumva baryanye nk'uko industry yo mu Rwanda imeze. Mwakubatse urukundo hagati yanyu, kuko n'abandi bana bari kubigirwa ubu ngubu cyangwa se n'abandi bana bifuza kuririmba, mukabereka urugero rwiza. Icyo ni ikibazo dukwiye kwibaza. Noneho nkavuga ngo ese koko Coach GAEL kumwozi kujya utanga inama ku bantu, inama uri kuduhereza ni izi? Niba umuproducer wawe yarakoranye indirimbo na The Ben, agakorana indirimbo na Kevin Kade, akagaragaramo hariya, none ukaba uri kubwira Element ngo nava amajwi yiwe cyangwa se igitero yarembye cyangwa se refa yaririmbye mu iriya ndirimbo, niba yisibe indirimbo kirimo abantu batatu izasohoka irimo abantu babiri? Icyo ni ikibazo. Nanone tukongera twibaza se etese amafaranga uvuga The Ben agufite ibyo mu 20, ayo niyo makuru dufite. Ngo The Ben agufite ibyo mu 20 kubera ko ngo ni ushobora kuri muri bamwe bahuje The Ben na Diamond. Ibyo byo ntabwo twiriwe tubidiscuss ngo ibintu byinshi cyane, ibyo byo niba mufitanye amafaranga, ariko ntabwo bivuze ngo Element kubera ko ari umukozi wawe cyangwa se ari umukozi muri AM55 atemerewe gukorana indirimbo n'abandi bahanzi bahanzi. Kereka niba Element yarasinye amasezerano avuga yuko abaye umuproducer wa AM55, akaba atemerewe gukorana indirimbo cyangwa se collab n'umuhanzi uwo ari we wese cyangwa se umuhanzi wo hanze utari muri AM55. Icyo ngicyo nacyo turakimenya. Mu by'ukuri amakimbirane amaze igihe kirekire. Hari nani Element avuga ko arenganwa, ariko Element nawe byaramunaniye gushyira amakuru hanze. Bro, nudashyira amakuru hanze uzakomeza kubitwa mwako mwo mutwe, uzakomeza ukinagazi, uzakomeza ukorera ubuntu nk'uko amakuru dufite avuga yuko amasezerano wagiriye muri AM55 kugeza amagingaga ubishyuza amafaranga ntibaguhembe. Urumva? Kandi turabizi ukibere muri country code nta kibazo wari ufite. Rero niba ugezaho umuntu akubwira ngo ntabwo wemerewe gukorana collab n'uriya muntu kubera ko uyu muntu dufitanye ikibazo, cyangwa se kubera ko uri umukozi wanjye ntabwo wemerewe gukorana ahandi hantu, icyo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane muri wowe. Mu by'ukuri iyi sinema yo mu Rwanda cyangwa se uruganda rwo mu Rwanda industry, hari ibihugu byinshi cyane biri muri East Africa cyangwa se muri Afurika byamaze gutera imbere kubera ki uruhare abantu bagenda bagirirana. Niba mfite indirimbo nkaza nkakubwira ngo tugiye gukora indirimbo, ese wazo kaza tendinga mwira indirimbo yanjye cyangwa se ukabonekamo? Waba utari bizi ukanga ati it's okay nta kintu bitwaye nzaza. Uko ni ukuzamurana. Murabizi muri Nigeria dufite ba Bana Boy, dufite ba Davido ndetse n'abandi bahanzi benshi cyane, ayo mashyari ntayo tujye twumva kwa bari abahanzi kubera ko batahereza umugozi umwe bakareba ikintu cyateza umuziki wawe imbere cyangwa se bakareba ikintu cyateza igihugu cyabo imbere. None mu Rwanda ibyo ngibyo ni ibiki turi kubaka mu by'ukuri? Mwagakwiye gufata byibuze abantu bari kuzamuka ngo mukubaka uruganda ku buryo n'abandi bana bakiri hasi, dore ko abahanzi bagenda bavuka buri munsi, nabo mwagira ate mwabashishikariza kuza muri sinema cyangwa se mu muziki nyarwanda bakaza babasanga? Niba rero mubaye ba mbere bo kuzimya abahanzi cyangwa se bo kwica ibyo twari tumaze kugira, ibyo ngibyo byo murumvamo muri kubaka iki cyangwa se muri gukosora iki? Mu by'ukuri rero ntabwo naba mfitanye ikibazo n'umuntu, ikibazo mfitanye n'umuntu ngitura abandi bantu kubera ko uwo dufitanye ikibazo yakigiranye n'inshuti mugenzi wanjye cyangwa se bakoranye ikintu runaka. Niba koko Element ari muri AM55, ari muri AM55 nk'umuproducer, ntabwo muri AM55 nk'umuproducer. Indirimbo bivugwa ko Element yahawe amafaranga atagiremo ubuntu, urumva? Ariko Coach GAEL bakavuga ngo ikibazo it is not money, ikibazo ni ikibazo afitanye na
The Band. Bantu banje rero dukurikira Nyayo TV show. Mumfashe dukurikirane iki kibazo cy'abantu kugira ngo indirimbo inezeze abanyarwanda, indirimbo isoko ijye hanze hanyuma tuyirebe tuyinezererwe ndetse n'uwayikoze ibashe kumuteza imbere. Mu by'ukuri biragoye ko umuhanzi yicira akandika indirimbo. Indirimbo kwandika indirimbo biragora kubera yuko niba cyane biyandikira indirimbo kuko turabizi neza. Umva. Niba umuntu abasha kwicara hasa akandika indirimbo, yamara kwandika indirimbo akavuga ngo ngiye kwishyuraho miliyoni 5 miliyoni 10. Dore ko mu Rwanda basigaye bakora n'indirimbo zinarenze amavideo arenze usanga indirimbo bafashe miliyoni 5. Niba umuntu afata uwo mwanya rero akandika indirimbo akagira umwanya wo kuyitunganya akayihereza abandi bantu bakabanza bakayumva akagira umwanya igitekerezo cyo ngo tujye muri studio bakarecording audio bakayumvisha abandi bantu bagomba kuyumva, bagomba kwemeza ko bakora, bagomba kuyikorera video abo bantu bakayumva, indirimbo igashorwaho amafaranga agera muri miliyoni 5. Ukaza uje gusenya ngo runaka yakoranye indirimbo na runaka kandi dufitanye ikibazo, sinshaka ko iyo ndirimbo ijya hanze amajwi ya runaka ntavemo kubera iki wifuza ko amajwi y'umuntu ava mu ndirimbo. Icyo kibazo mu kisobanurire. Tumaze iminsi twumva ibintu hanze, Dada Ben na Bruce Melody, ariko Bruce Melody we ntabwo ari mwabira bintu, ariko nakazu kamwe kubera ko Bruce Melody nawe ari kubarizwa muri M55. Ibyo ngibyo nabyo byaba intandaro kubera yuko The Ben yakoranye indirimbo yagiye muri yakoranye indirimbo na Kevin Kade na Element hari, kandi The Ben atavuga rumwe na Ntuza na Bruce Melody atavuga rumwe na Coach Gaeel. Abo ngabo nibo bantu ba mbere baba abantu ba mbere bo kugira ate bo guhagarika iyo ndirimbo. Mu by'ukuri rero ndagira ngo abantu bakoresha imihanda cyangwa se bakoresha social media, mureme urukundo mu bantu, mwe gusenya ibimaze kugerwaho. Kubera yuko kubaka biragora, ariko gusenya ushobora kuza umunsi umwe kubaka ibintu wubatse imyaka irenga 10. Ndabakunda cyane, this is Nyayo TV show, ibiganiro byo nakagaruka amakuru na yasanzwe.